Nibyo twavugaga nyine. Uyu nguyu se ejo wambaye irangi? Umubonye uriya ni bosi mukuru. N'uwo wese gaho naze hano. Se si umureba ugahita umumenya? Niwe bosi. Iyo bavuze Hera ku cyane nkweto, hera ku irangi, nkweto ntabwo turebe. irangi. Eh? Hera ku nkweto Reba irangi turebe. do. Ubona uryo urishyize ku nzano ryazajya. Uyu niwe bosi wa Kadafi. Niwe bosi mukuru kabisa. Ngo mwasinyanye angahe? Bamuha amafaranga menshi. Bosi uvugisha ukuri. Angahe? Uvugisha ukuri Eh? tutanyuranye. Oya, vugisha ukuri. Kuko Rwanda Revenue irimo kubireba. Tagira. Abagabo bansoresha se. Eh? Oya bataza. Eh? Za miliyoni zivugisha ukuri utazibeshya. Ya Kadafi nayifitiye. Nangahe kada? Rwanda Revenue ibaza ko iyi video Rwanda Revenue irimo irayireba. Njye nishyura neza imisoro yamaye miliyoni 100 tukazakorana mu mezi 6. Zayihe currencies? Miliyoni 100 zayihe mafaranga? Z'amanyarwanda. Z'amanyarwanda. Ubu urazifite kuri konti? Oya, hano mu mufuka hariya mu modoka zipakiyemo. Uyazana ahubwo nka nuza ya kontara ntabwo mwayizanye se? Ah, twari cyo guhita tuyisinya twerekana. Ngo mukorera hehe boss? Hano Kimironko. Kubera iki se Kadafi mwamuhaye akazi? Nta nzu agira. Inzara ayifite. Ugira inzu kada? Ah, ta boss ubu ukuntu byagenze. Si wanyemereye kuzansigira inzu yanjye ninyuzuza? Iya kabiri. Iya kabiri. Iya kabiri twenda kuzubaka. Iya mbere irageretse cyangwa ntabwo igeretse? Bo urebye irageretse rimwe. Igeretse rimwe. Si akageretse si mpora nkabera. Kandi yatubwiye ko Ah, yaburetse utabyihakana. Yanyemereye ngo agiye kunyubakira inzu sabe. Niyuzura uzayisige. Nta kibazo. Ubwo na boss muto azayikinga. Boss ngaho dusigira amafaranga se. Dusigira amafaranga. Ubu ngubu umuntu ufite amafaranga ari Kadafi. Kandi ari we boss. Kandi wayasinye. Bose ariko amafaranga yadashye. Ngaho. Ni ibyo ngibyo yavuze nimero zanyu ahantu mubarizwa. Ngo nyine ibisigaye ni aha Nyagasani. Oya, Kuko Kadafi nta muntu umwizera. Ntabwo umva nta bisigaye. Actually nuko boss yarabivuze. Icyongereza gitangiye kuza kubera ko baguhaye akazi. Tugeze hano. Ikindi iyo umuntu afite amafaranga avugana umutima mwiza. Nta nubwo dukorera i Kigali gusa, dukorera n'i Rubavu. Ejo ndi tuzaronshinga wenda tuzabyereka Abanyarwanda. I Rubavu hehe? Ari i Rubavu mu mujyi kabisa. Hehe nyine? Kwa nke? Kwa Rujenda. Kwa Rujenda. Bahazi se? Hano hari akageretse keza kanditseho ngo Changirange Jacques Limited. Kampani ngo yitwa? Changirange Jacques Limited. Uyu niwe Jacques rero. Niwe Jacques.